Mabuja, uraho neza? Ugarutse hano gukora ikiruka? Ubushize nakubwiye ngo iki? Sinakubwiye ko utagomba kuzongera gukandagira hano? Ariko mabuja. Ninde ukugaruye hano? Uko twashwanye ntabwo ubyibuka? Wambwiye ngo iki? Ntiwambwiye ngo nintware udufaranga twanjye tubusa ntabwo uzagaruka? None ubwo ni igiki ndimo kubona hano imbere yanjye? Mabuja, uretse iriya kariso yari yivanzemo, ariko urabizi ko akazi iyo ngakoze ngakora neza. Ugakora neza ryari se, nimba ugakora neza wari unaniwe kwifura? None uragaruka uzi inyama, mabuja, mabuja. Ngende, mabuja kuva ryari se ko wabyanze? Mabuja, ubwo Aha. uhita usubiyeyo ubyara ububwa. Twavuganye ko utazongera kugaruka hano nkubure. None ahangaha ukuntu wagiye unyemeyeho ngo ntuzagaruka, ngo ni Mabuja, ntabwo ubu wambabarira nkakomeza tukagira imikoranire koko? Imikoranire y'iki se njye nawe? Nta n'isoni, uzi ko wivumbura ukagira ngo nta nubwo uzagaruka? Mabuja, mabuja. Rega Ubwo se ugarutse kumbwira nabonye iki? kariya kenda k'imbere. Akenda k'imbere kari kagutwaye iki? Uzi ukuntu ari kuba wigize icyana cyiza. Erega ak'imbere kaba ari ak'imbere, mabuja. Wenda iyo mbona ak'inyuma, ariko kariya kari ak'imbere. Ariko naje kwitekerezaho nsanga ni amakosa yanjye, ndasaba imbabazi rwose. Sawa ubwo nyine. None se urambabariye? Ntabwo nkubabariye. Ubundi se ni iki kikugaruye hano, ko ntabwo wahamagaye ngo uze ufurire iyo Ubwo myenda? rero umva, noneho tubivuge, tuvuge ngo umweru ni umweru, umukara ni umukara. Rega da. Ibyawe n'akarigombwe simbizi. Ibihe uzi, ariko wigize Kariya kenda wigize yakwambuye. umunyamakuru nyabusa. Njyewe? Eh. Reka kumbabarira, ariko nawe uraza kubibona. Ibiki se? Ndakunywesha amazi. Ayahe? Umva nkubwire Ruka, ndakwiyamye. Ibi bintu byo kwicuruza muri uyu mudugudu, Amenyo wowe. yawe ugenda uteraguzwa. Uricuruza wowe. Umva. Umuntu. Ndakwiyamye, ndakwiyamye. Mubyeyi se warambyaje? Wa mugani se wabyara ute se wagiye muri onapo? Ibi byose. Warambanye se negeye? Ibi byose. Nkubwire Ruka, ungabanyeho umunwa, ungabanyeho umunwa niba ushaka amahoro. Ndakwiyamye. Urya ibyo mutakoreye. Ndakwiyamye. Ewa we. Ntabwo wowe nkuhemba, mwemba se ntakoreye. Wamembye angahe? Si wowe wayanze. Umva, mbura umuntu mbona ivumbi. Ihute. Ikintu kinshimisha ihute. cyangwa se kintera Ni ubwoba. igiki? Ni igiki? Kutari wantuma Prudence. Umva nkubwire Ruka, Umva wowe. ungabanyeho umunwa. Menya ko ubu twabimenye. Njyewe ntabwo ngana nawe. Nta nubwo mfite agaciro nk'akawe. Ariko wambe- Wowe rukaramere. Karigomba utabyara. Ntukaninyuke kuza kumbwira ubusa. Ibyo bya karigomba gusa bikwiye hehe? Urasoma. Ihuta n'amagambo yawe, dore ko uzi guteranya hirya no hino. Rukara, Rukara. Tuvuge ko Karigomba atarayemo hano simbizi. Waramubonye se? Naramubonye. Waramubonye? Wamubonye se abyutse cyangwa Aranabihamya. Arabihamya? Yabikubwiye se? Umunwa kiba cyagiye kivugagurira isi yose. Cyakoze reka nkubwire, hari igihe rimwe uzandamukira umwaku nanjye nkugutere. Ahubwo wamutera mwaku, reka nkubwire, ntuntere umwaku. Njyewe ngomba gutangaza amakuru ku gihe. Ruka. Umva nkubwire, umva nkubwire. Wagutoreye gutanga ayo makuru ku gihe. Si ubundi Ugende umubwire ko njyewe utaza kuyanshakaho. Ubundi ukora Nta kintu ubundi urajyana. ukora iki? Uragishinzwe. Ubu Uragishinzwe. None se ko nimba ntagishinzwe, kucuma amakariso y'icyo ukora ngo njye kuyamesa? None se amakariso nimba Si ubundi aya uretse ngo buretse. oya, winzamurira isukari. Nimba naraguhaye ikariso, bivuze ngo bayankuyemo wari uhari? Uzi ko nta n'abakiriya? Si ubundi nangahe nanjye turangizanye ngende nzi. Nta kintu mvugana nawe, ushogoshera. Inzira yakuzanye aba ariyo igira gute? Ihute, ihute. Amakuru Wibumbure umunwa. upfa kuba nyafite. Yajyana ayo makuru. Ihute. Ikintu cy'ikigabo kigenda kivuga kivuga hirya no hino. Sawa. Ihute. Wambwiye gushakira abakiriya. Abakiriya b'iki se? Hari Bagukuramo kariya kantu nagiye kumesa. Rukara, nkubwire, ntumenyere. Nanjye ntumenyere. Shogoshera uve hano. Toka. Genda. We. Dore uko gisa. Uko gisa. Ihute, inzira yakuzanye aba ariyo mbona usubiramo. Ihute Ruka, Ruka, ntutume nkubwira nabi. Ntunyubahuke nanjye sinkubahuke. Shogoshera ugende. Aho gukora akazi nk'ako ukora. Njyewe nta kazi nkora kuko ntako wamaye. Warunyamagambo itu, dore uko kimeze. Ihute. Nihute. Ubona urenga cyangwa nkwase rino. Ariko ayo mabuye mwazanye, Genda. muzi ko twe tutayatoragura. Ari kwasa. Kase, umva nkubwire, kuki bari abagabo bakujya Genda, muri système. Genda wakinyamagambo. Wakinyamunwa wawe nawe. Ni ukuri nanjye ubu byanshanze pe. Byakugenda ikiteze. None se ubu ngubu sinzi pe, mba numva nabuze n'ahantu mpera. Abantu bose bari kunshinja ngo ndatwite. Ndi kujya mu rugo bakamvuga, ndi kugenda muri karitsiye abantu bose bari kuvuga ngo ndatwite. Ubwo se nibyo koko ibyo bagushinza wowe Wapi? wigeze ubikora? Wapi. None se byatewe n'iki kugira ngo bagukekere ko utwite? Rwa Rukara, nahuye na rwa Rukara, turaganira, rurangije ruhita rumbwira ngo ndatwite. Umva, nk'uko wahita ubihimba, ruhita rubihimba, nsanga rwabigejeje mu rugo. Noneho nimba rubigenza gute, karitsiye yose wajya baragenda rugakoranya nk'inama yose, rukavuga ngo umuntu aratwite. Ubu wumve ngo nta mahoro, nta ki. Ese nk'umwari, nk'uko ubizi ko umwari uba ugomba no kwirinda, ukarinda ubusugi bwawe, izo ngendo wowe wazigezemo bagushinza? Hari umuhungu ugeze mwari mwahuraho? Wahese sha, ntawe pe, kandi nta n'ibyo nakoze. Njye ndabizi neza ko ntabyo nakoze. Uretse icya Rukara nyine kigenda kizana ibihuha ngo nabonanye na Maneno, ngo Maneno yanteye inda, noneho ngo yanteye inda ngo y'impanga. None ibaze ko abantu bakuru, ibaze ariko umuntu ubwira abantu bakuru, barangiza bose bakabyemera. Wigeze ujya kwa muganga se wowe, cyakoresheje twa dutest duhari, nawe ubwawe wumva wikeka, ukagakoresha ukareba uko uhagaze, ugahagarara ku makuru yawe, ukamaganira kuri ibyo bihuha nk'ibyo, cyane ko umwana w'umwari? Kandi nyine nje kureba ngo bigire nese ibyo bintu ndabizi, njyewe ntabwo nzi kubikora. Kandi wanacikwa, wanagira ute, ujye ubasha no kwiporoteja. Ntabwo ncikwa si iki, nawe uremeye se? Oya, ubwo ndakubwira nyine, hari abantu buriya utavuze umwe kenshi biba binahari, ariko nkanjye nk'umujyanama uje ugana, nakugira inama yo kugira gute, yo gukoresha ako gatest ukareba nawe, kugira ngo n'ejo bundi udasubira muri uyu mudugudu. Uri umwari bakwizeraga, uracyari mutoya, ugomba gukomera ku busugi bwawe. Ahubwo utambeshya, ubu wabonaga waba data bukwe. Ariko n'ubu ndacyariwe. Ndetse hari aho hari rirarenga. Ariko se reka nkubwire, njyewe igitekerezo cyo kugira ngo mbere umukazana cyaturutse ubundi kuri papa wawe. Papa wanjye? Ni ukuri kw'Imana. None se yabonaga nakuze, nashaje, ku buryo ashaka kuntanga ngo ba Oya, icyo ni ikibazo utambaza, ariko nanone kameme gusa navuga ngo kira uko byagenda kose. None se ubwo urumva atara njyewe naramubwiye nti aho kugira ngo umutange ahandi, ufite umuhungu wifashije, ufite botike, ufite dread, mbese arifashije ku buryo bushoboka n'izina ry'Imana, kandi umuhungu wanjye. Ngo afite dread? Dread se bamwishyura angahe? Eh? Bamwishyura angahe ku dread? Bamwishyura angahe? Ahubwo se Azibonamo angahe ku kwezi? muri no karitsiye kuva wabaho, ninde muhungu wari bwabonane dread? Nta, hari undi muhungu w'ikigoryi usa usibye iwawe? Igiki? Mwana, cyakoze. Ariko uramutse ubenze umuntu, oya, Numvishije nawe ahantu uri pe. Ah, uramutse ubenze umuntu, nta nubwo wavuga ngo ni Nyine ikibazo. muri karitsiye Eh. hari undi muntu uzi wabyaye ikigoryi usibye wowe? Ntazi ko urimo gutuka sobukwe. Wowe umva nkubwire. Eh? Ubundi ni uko hari deal ya danger nshaka ko dukorana njye nawe, ariko ubundi iyo deal iyo itaza kubaho ko ari bwo we nta n'ikintu nanavugana nawe. Kawe nyumve. Kuko nabaciye amazi cyane cyane cyane. Ese umuhungu wanjye uramuzizi? Uzi ko arimo no kwiga imodoka? Kwiga imodoka se izamwohora munsi y'umuhanda? Arayiga se uriya? Umuhungu Ngo ayitunge se? Yasa. Ngo ayitunge? Kuki se atayitunga? Ayitungisha iki? Kuba yatunga umugore mwiza nkawe, akabasha no kugutereta kubera icyo Ahubwo wumva ko cyakoze uriya wa mugani ni dread zimwongoza. Ubundi uriya muhungu wawe noneho Eh, n'uriya mugore wawe mwabyaye, ati atekereza gute kurongora mu rugo, kuza ngo arashaka umukobwa mu rugo? Ariko rero sha, ni izina ry'Imana no kuri wenda ntazi ukuntu urimo kubitekereza. Reka nkubwire umugabo, reka nkubwire umugabo. Reka nkubwire umugabo, ahubwo usobanukirwa ikijyanye n'umugabo. Eh? Hari umugabo noneho njyewe, noneho wanjye turi mu rukundo. Atari Manene? Aha gusa uravuga abagabo ukazana n'ubu ngubu. Ni umugabo se yamyemereye kungurira ikibanza. Wumvishije abagabo? Wabyumvise? Mama, ni nacyo kibazo mfite erega. Hari igihe abantu bakuru bakubwira noneho ugahita wumva ari byo, kuko ubu nkanjye ndicara Iwanyu barabizi se? Mama wanjye, papa wanjye, bose birirwa. Noneho mfite mukuru wanjye w'ikigoryi hariya kirwa kivuga ngo noneho wagira cyo ngo banayintekirere. Ntiwigeze unamwegera se ngo nawe akugire inama, avuga ati basi vayo tujye kureba, tugure ako gatest muri farumasi turebe? Indezi? Mukuru wawe muvukana, cyane ko muri n'abakobwa mugomba kugera mukagirana inama. Ntabwo muzi wowe. Nk'icyo kirango kiri kunshinja ibintu. None ibaze ko ariko uzi impamvu hari igihe nyine wumva nta kintu uri kwikeka, noneho ariko wakubitana n'ukuntu abantu bose bakuru, ngaho ibibazo abantu bose bakuru, noneho si n'abana, abantu bashyira mu gaciro, abantu bashyira mu gaciro bakakubwira ngo uratwe. Ni igisebo iyo uvugwa hanze gushyira umwana w'umwari ejo n'ejobundi mama we yiteguye inkwano, akwiteguyemo ibyiza byinshi, amashuri ya none yarangiza, ndabona ukiri muto. Sha birahangayikishije, ndahangayitse, ndahangayitse. Ariko nimba wumva wiyizeye wihangayika, niba wumva ntacyo wikeka nawe ntacyo wakoze, nimugoroba ugaruke urasa nakugura ako gatesiti turebe ko nawe umenye uko uhagaze. Ushobora kuba utabizi, ari ubwoba gusa cyangwa se ari ugutinya umunwa w'abantu, ariko niba umunwa w'abantu uzawugendereho nawe, niba wumva uri umukobwa wiporoteja cyangwa utaranahura n'umuhungu, ntacyo ugomba kwikangamo. Ugaruke nimugoroba wanjye ngufatire tesiti turebe ko uhagaze neza, uca ayo mazimwe. Hanyuma uzegere mama wawe, niba mukuru wawe mutumvikana wegere mama wawe umweke na tesiti uzakajyana ukamushyira akarere. Noneho mama sinzi nta n'umwe rego ushaka no kunyumva, ariko nta kibazo ndaza kuza, ndaza nsanga ku isoko. Uze nka nimugoroba nka saa 11, nanjye ndaba mvuye kureba ibindi bibazo biri hariya mu mudugudu. Ndaza saa 11, ubwo nyine ubinkorere. Sawa, kandi wihangane ntucike intege, urumva ukomere ku busugi bwawe, nawe wirinde kugenda ukomeza kuba inkuru muri karitsiye. Erega wibinshinja nanjye ntabwo ari njyewe, none sindi kubikubwira ko ari umunwa w'abantu. Wiwuhagararaho, wiwukomeraho, wowe nimugoroba uze turangize ugende nawe umutima wawe ukeye, sibyo mama? Ndagira ngo ahubwo nta kibanza waba ufite ngo unyereke. Ko ibibanza byo ndabifite, mfite ibibanza nka bitandatu. Ibintu byo kugira data w'ubukwe w'umukomisiyoneri Imana yarabindinze, namye mbisengera kugira data w'ubukwe w'umukomisiyoneri. Buriya reka nkubwire ukuri, akazi k'ababyeyi karakurikirana, buriya manene azasaza ari kuranga ibibanza. Ako se sareka nkubwire, oya sareka nkubwire, ubu koko natangiye kubwira abantu ko umuhungu wanjye yenda kurongora, ukaba utangiye kuzana ibyo bintu nk'ibyo ngibyo. Yarongoye macibiri y'iwanyu hirya yanyu mu rutoki hirya. Nta none uriya mukobwa ungera hari ikibazo se manene we ni uwuhe? Nta bantu batuye mu mazu yanyu inyuma. Aha narongore macibiri wanyu. Ahubwo tuvugane kuri iyo dero, ibibanza ndabifite bitandatu. Urabishakira icyarimwe? Ndashaka icyegereye umuhanda cyane, ndagifite cyiza. Mfite gahunda yo gukira mu minsi iza bitewe n'umugabo mbona uburyo ameze. Oya ndagifite cyiza kiri ku muhanda, kandi umuhanda bagiye gushyiramo na kaburimbo. Metero 30 kuri 20. Ndagifite. Uragifite? Nukuri. Ku buryo nyine ushaka kuvuga ngo urahubaka inzu ukaza atari kubanza kujya mu mihanda y'ibikitwi ujya mu amakamyo azajya amena amatafari aho, umucanga aho. Batiriwe bajya muri crossing. Ariko sere ko bigurika. Oya tugende nuhashima ndahita nkubwira igiciro. Ikindi no icyo gitekerezo cyo niba ushaka ngiye kubera ko ukuntu ndi kugenda menyana n'abakire kurushaho, niba ushaka kunyiyungaho wenda nta wamenya nawe wazabona n'umugore w'umukire cyaye cyecuru ukakihorera. Gabanya ibintu byo kuvuga ngo manene arashaka kundongora, kuko ushobora kubivuga uriya mugabo akaza agakubitana nabyo mu nzira ukaba unkuye amata ku munwa. Mbabarira. Ushaka ujya ugira ibanga, mbese hahandi ushobora no kumva bari kubivuga ukagenda uvuga ati barikora baranabasaza. Azaza ryari se umugabo uwo muntu? None bishatse kuba ngo ntabwo ari uzishyura, ni umugabo uzishyura. Urashaka kugaragaza iki? Oya ndashaka kukwereka nyine. Njye ninjye kwatsa ikibanza kandi ikibanza ni icyanjye, uburyo kizishyurwamo ntago bikureba. Ariko jyewe hari undi muntu dufatanyije inyungu. Okay, visite sasa. Visite? Sasa hivi. Visite sasa hivi. None se unajya kukwereka ikintu gusura ikibanza n'amafaranga. Ako se visite ubu reka nku kandi ikibazo cy'abakomisiyoneri. Ahubwo urashyiraho ni hehe? Urashyiraho ni kare. Ni hehe kwanza? Ni hano hirya muri Gatoto neza. Bya bindi byanyu bya hano hirya, bya hano hirya. Umukomisiyoneri arakubwira ngo mfite inzu hano. Wallahi mukagenda umunsi wose. Oya ntabwo uri bugende cyane, ni hano muri Gatoto muri satere neza. Hirya y'akasatere neza. Muri Gobyori iruhande rwawe bwa. Ntago naba muri Gobyori. Oya Gobyori mvuga ni ikorose, ariko wajya umenya terime zuba. Ni ikorose ukata ko kiri ku muhanda se ubundi ufite ikihe kibazo? Reka tukigereho noze visite ntari. Oya. Nta kibazo mfite cy'amafaranga. Nta kibazo mfite cy'amafaranga. Nayo kari turayama. Cyane nayo agacupa. Niba wumva kubireka ntabireka. Kandi maneno Ariko nabyo niba ushaka ko noneho unanamuganiriza umubwire uti reka nkubwire, urabona iwacu hari aho tutarenga, hari ahantu wari wisumbukuruje, ibintu byo kugenda usabye uriya mukobwa ntabwo ari byiza. Ariko ibyo nabyo twabibarira byo kugira ngo mbimukuremo. Reka komisiyoneri, njye ndi komisiyoneri international. Ubwo wumvaga ntazakubona, hagarara aho ngaho. Ariko ubu urashaka kunshinja ko nagukuremo iyo nda? Umva, ubwo rero uruzi ntabwo nzagufata, uruzi ntabwo nzagufata igihe cyose unyihisha. Ariko Hari we. reka nkubaze, uwamfashe nk'insina ngufi mugomba kuncaho urukoma mwese uko mwiboneye muri quartier. Insina ngufi gute? Insina ngufi gute? Ubundi se urambaza iki? Aruka, uri kumva wuzuye mu mutwe wawe? Uri kumva wuzuye? Mbaye ubwe nimba utekereza. Wowe uri kumva wuzuye mu nda yawe? Uri kumva wuzuye? Ruka, uracyakomeza? Wowe uramfata mu mashati, wowe mu mashingo. Uracyakomeza? Ngo nuko marabo kwa Haji ngo muzadukoroniza ngo Ako si iyo witusha basi ugakomeza ukagenda. Iyo witusha uragira usigaye ushinzwe umutekano w'inaha. Kubera iki? Washinzwe umutekano wo mu myenda yawe. Imyenda yanjye irakureba. Imyenda yanjye irakureba. Ariko niba umuntu avuze ko utwite, amakuru yose nayumvishe. Aha. None se inda si wowe wazamuye akaguru kawe? Ibyo birandeba. Ese Ruka, ngambaye mbwira iyo nda. Mbwira iyo nda wirirwa uvuga erega Wayibajije maneno. Wayibajije maneno. Njye urambaza inda yanyu ngiye. Uzi ko nta bwenge ugira. Uzi ko nabwo. Ubwo ni wowe ufite ujya gutandaraza. Sawa, reka ntuzongere kunkura muri karuvati yawe. Mba nkubwire. Twubahane. Twubahane. Ntutsembure. Ntutsembure kabiri. Ntutsembure kabiri. Abagusembuye ahubwo singutandaraza.